Nongeye kubaha ikaze nshuti bakunzi mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi muhekane rw'amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dukugezaho twibanda ku makuru arimo aravugwa hirya no hino ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye hirya no hino birimo kugenda bivugwa nyine ku makuru agezweho agenda acicikana hirya no hino. Ibitangazamakuru byo mu Rwanda bigiye bitandukanye ibyandika kuri politiki bikomeje kugaruka ku ntambara ikomeye iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ubwicanyi bukomeje gukorerwa bari mu bwoko bw'abatutsi nyine bari hari mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku kinyamakuru Igihe banditse inkuru bayihereza umutwe ugira uti abatutsi bari kotswa nk'amatungo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo MONUSCO ngo munjishi imwe na minwari ni gutyo baje kuba bahereza umutwe iyi nkuru. Gusa hari byinshi byakomeje kugenda bivuga mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Nyemerera duhere kuri iyi nkuru iyo kugihe aho bageze bati mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibikorwa byibasira abaturage b'iki gihugu bo mu bwoko bw'abatutsi n'abavuga ikinyarwanda bikomeje gufata indi ntera kandi bigakorwa ingabo z'umuryango w'abibumbye ziri muri iki gihugu mu butumwa bwo garura amahoro MONUSCO zirebera rero kimwe ngo mu bikorwa bigayitse biherutse kubera hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'urupfu rwa Lieutenant Gisore Kabongo Patrick wari umusirikare nyine yari mu basirikare b'iki igihugu wishwe atewe amabuye ndetse akaza gutwikwa mu buryo bukomeye cyane n'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yaje gutwikirwa ku karubanda. Lieutenant Gisore Kagabo yishwe n'abasivile b'abanyekongo bavuga ko ari umunyarwanda ko nta kintu guverinoma y'iki gihugu yigeze ibikoraho ndetse kuva ko igiye gutangira iperereza imvugo iraza ngo nyine ni ya mvugo iraza amasinde isanzwe imenyerewe ku bayobozi b'iki gihugu. Urupfu rwa Lieutenant Gisore Kagabo rwakurikiwe n'amagambo y'umuryango uharanira impinduka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu magambo ahinye bita Rushai kuyo nyine yo kumushinyagurira ndetse no kubyina kumubyimba umuryango wa nyakwigendera. Mu itangazo Rushey yasize hanze yavuze ko ibyabaye ari ikibazo cyihariye umwanzi ashobora gukoresha mu guha ishingiro imvugo zivuga Kongo uko itari. Ibi uyu muryango wabitangaje mu binyamakuru nyine mu binyamakuru uzi ukuri neza kuko Lieutenant Gisore Kagabo yiciwe ku karubanda mu mujyi wa Goma kugeza MONUSCO nk'ingabo za Loni ziri kugeza ubu nyine MONUSCO nk'ingabo za Loni ziri muri Kongo mu butumwa bwo kugarura amahoro zararuciye zirarumira ahubwo nyine ikiziraje ishinga ni ubufatanye bwazo na FARDC mu bikorwa byo guhashya M23. Rero kuri iki cyumweru tariki 12 Ugushyingo ku mbuga nkoranyambaga hacicikanye amashusho y'umugabo bivugwa ko ari Jeremy Renzaho Habimana watwitswe ari muzima abantu bamushungereye kugeza ashizemo umwuka. Aba bantu ni ingero nke z'abandi baturage bo muri Kongo bo mu bwoko bw'abatutsi n'abavuga ikinyarwanda bagiye bicwa mu bihe bitandukanye bazira uko bavutse isi ikaruca ikarumira amahanga arebera. Rero umunyamategeko w'umubirigi Bertrand Mayingain ni umwe mu baherutse kugaragaza ko ibi bikorwa biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo hatagize igikorwa bishobora kubyara genocide. Uyu Mayingain yavuze ko mu myaka itatu ishize yegerewe n'itsinda ry'abanyamurenge abanyekongo baborozi bavuga ikinyarwanda bo mu misozi miremire ya Kivu y'amajyepfo muri Gicurasi abatutsi bo muri Kivu y'amajyaruguru bafite amateka maremare hagati ya Goma na Rucuru ariko bahozwa ku nkeke ko ari abatutsi nabo baje kunsaba
kunsaba kubavugira kubera ibintu bimeze nyine kubera ibintu ngo bimaze kubabana bibi kurushaho benshi rero bo mu muryango bo nyine benshi bo mu banyamuryango babo nyine bagize umuryango wabo bamaze kwibasirwa muri Goma ndetse na Kicanga uyu mugabo ashimangira ko ibi byaha byose ari ingaruka z'imvugo zihembera urwango rushingiye ku moko zikomeje kwiyongera muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'Amajyaruguru mu myaka ishize twakomeje kwamagana izi mvugo z'urwango ariko ntitwabasha kuzihagarika Bertara Mayingaini ashimangira ko yakomeje kugenda agaragaza ko izi mvugo zisa nizagaragaye mu Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 rero uretse kuba izi mvugo z'urwango ziri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zijya gusa neza nizaranze u Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi niyo urebye imyitwarire y'ingabo za Loni minuari zari mu Rwanda icyo gihe ijya gusa neza ngo niyabagenzi babo ba Monisco muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ingabo za minuari zageze mu Rwanda mu Kuboza 1993 zifite ubutumwa bwo gufasha mu ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Arusha hashyirwaho inzego z'inzibacyuho ni ukuvuga guverinoma y'agateganyo yagombaga guhurizamo amashyaka ataravugaga rumwe na leta harimo FPR Inkotanyi hagashyirwaho n'inteko ishinga amategeko izo ngabo rero zigeze mu Rwanda ibintu byakomeje kuba bibi ku buryo nko ku itariki ya 11 Mutarama 1994 uwaziyoboraga Jaromeo Derayer yandikiye inama y'umuryango w'abibumbye ishinzwe amahoro ku isi abasaba ko ingabo ze zahabwa uburenganzira bwo kugira icyo zikora ngo zihagarike jenoside yatutumbaga ariko biba iby'ubusa rero minwari yongeye gushimangira ubugwari bwayo kuwa 11 Mutarama 1994 ubwo yatereranaga Abatutsi bari bayihungiyeho muri Etoki Kicukiro bigatuma bicwa rero ushobora kwibaza aho aya mateka ya minwari ahurira na Monisco mu 1999 nibwo umuryango w'abibumbye watangije ubutumwa buzwi nka Monique cyangwa Simonike nyine bwoherejwemo ingabo za Kongo zari zifite ubutumwa bwo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Lusaka rero mu 2010 ubutumwa bwahinduriwe izina bwitwa Monisco noneho ingabo zihabwa inshingano zo gukoresha uburyo bushoboka mu kurinda abasivile inshingano izi ngabo zitarageraho n'akana gatoya kugeza na uyu munsi rero Monisco ishinjwa kuba ntacyo imariye abaturage mu kurandura imitwe yitwaje intwaro ituma bahora bahagaritse umutima bahoza akarago ku mutwe ibi byiyongeraho no kuba rero irebera imvugo zibiba urwango n'ibikorwa byibasira abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo b'Abatutsi n'abavuga ikinyarwanda imyitwarire isa neza niyaranze minwari rero umuyobozi w'ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bwo kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Monisco vita Bintou Keita ahorana n'abayobozi ba Kongo ariko ntashobora gutinyuka kubabwira nyine ukuri ko ibyo guhembera imvugo z'urwango hari abashobora kubiryozwa cyangwa se ngo abyamagane ku mugaragaro rero buri gihe iyo bivuzwe ko iyo bivuzwe ko ngo ibihakanira kure hejuru ivuga ko nyine ko ari akantu koroheje gakabirizwa n'abashyigikiye M23 nyamara ni ibintu byamaze kujya mu maraso ya benshi mu batuye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva rero nyine kumva ko umututsi ari umwanzi juste ba nyine juste
batakwira Juste batakwira wahoze ari ministeri uherutse kuvuga mu itangazamakuru ko umututsi avuka ari umunyabyaha ashishikariza abaturage kumugendera kure aho babo aho ngo bamubonye hose ni mu gihe abatutsi ari bamwe mu baturage bemewe batuye Kongo nyamara imyaka 30 ishize bacuna imyaka 30 irashize bacunaguzwa bitwa abanyamahanga cyangwa se babayeho nk'impunzi muri iki gihugu cyabo rero abakurikiranira hafi politike ya karere bagaragaza ko mu gihe hatagira igikorwa mu maguru mashya amateka ashobora kongera kwisubiramo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakavuka genocide rero mu minsi yasize cyangwa se no kuri uyu munsi wo ku cyumweru amashusho yakomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye Verite TV bitewe n'amategeko YouTube igenderaho ntabwo twemere kuba twakina aya ma video nyine batwika aba bantu nyine cyangwa se aba baturage batuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na amashusho yakomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye rwose ubona ko nta rwikekwe bafite ni abaturage cyangwa se aba bose namaze kuba nkubwira bishwe biciwe ku mugaragaro rwose abaturage bareba ku karubanda mu buryo bukomeye cyane nyemerera dusoreza hanga hatuze kugaruka n'andi makuru agezweho.